Yes, reka dukomeze inkuru ya Dramira. Ejo ku munsi ejo twe twagarukiye aho Dramira yaje kurokoka agakoko gatera sida, agize amahirwe mu bibi byose yaciyemo cyangwa se mu kwiyandarika kose yanyuzemo, ntabwo yigize agira ibyago byo kwandura agakoko gatera sida. Umugeni nk'abandi bagabira ijoro ndasa kwisegura ukuze ryanjyura. Jamila rero akibimenya yuko yarokotse agakoko gatera sida, yafashe ingamba zikomeye ariko abifashijwemo n'inshuti ye imwe yitwa Patricia bari bariganye baziranye. Aho yaje kumusanga, Jamila yarabaswe n'ikitwa ibiyobyabwenge. Inshuti ye Patricia iramufasha, imujyana iwayo, imujyana mu rugo rwayo, ikomeza kugenda imwondora gahoro gahoro, amujyana muri rehabiliti cyangwa se muri rehabu, naho ugenda bakakuvumamo ibiyobyabwenge biba byaragusagutse ukongera ukaba umuntu muzima. Ntabwo rero Jamila yatinze gushiramo ibiyobyabwenge kubera yuko ntabwo yigize yongera gusubira mu mabi, gusubira mu ngeso mbi zo kwiyandarika, kwiheba ndetse no kwitwaza amateka mabi yanyuzemo kugira ngo abe umuntu mubi kurushaho. Ahubwo yanyuze mu mateka mabi ayigiramo, akuramo isomo ryo kwiyubaka, akaba umuntu wadanje, akaba umuntu wahatari kuri ubu ngubu. Ndibaza yuko umusore wamutereranye mu ibyo bihe byari bigoye yaramukeneye akamugura, ndibaza ko uyu munsi nawe ahari nimbabasha kumubona aramwifuza. Kana kamabuku uyu munsi twakoze ubukwe, nakwambitse impeta nacirinze na mabukwe after party. Yes, uyu munsi rero ndabizi ko hari benshi mushobora kuba muri guca mw'ubwo buzima cyangwa se mwabunyuzemo, ariko na n'uyu munsi mukaba mukiri imbata z'ubwo buzima mutarifuza kuba mwarekana n'ibiyobyabwenge, mwarekana n'ibishuko bigiye bitandukanye. Uyu munsi hirya no hino ku mbuga nkoranyambaga cyangwa se mu buzima busanzwe bwa buri munsi, abo duhura nabo benshi ni abantu ubu ngubu bari depresse cyangwa se bafite depression, batewe n'ibihe by'ubuzima banyuramo cyangwa se batewe n'abantu runaka babanyuriye mu buzima bakabwangiza. Ariko ndagira ngo nkubwire yuko aka kanya nagara ko kwishyiraho amatatuwaje adasobanutse cyangwa se adafite ubusobanuro buzima, ahubwo azakugumaho akaguma kubabariza umutima kubera yuko ushushanyijeho amateka mabi wanyuzeho kandi waragombaga kuyigiraho ukaba undi muntu wahatari. Uyu munsi rero nimba uri umukobwa urimo kunyumva, nagari mpaka ngo uyahuze amasigara, uyahuze kwishushanyaho cyangwa se kwiyangiriza umubiri, ntabwo ari ngombwa ngo ugire imbata y'abagabo cyangwa se ngo ureke abagabo bose bakugireho access, ahubwo ayo mateka uri gucamo akumenyesha yuko arategura ubuzima bw'ahazaza. Uyu munsi abikakaye ari bibi, sometimes wana kwiheba, bamwe baraniyahura, ariko nimba uri urubyiruko kaba uri umusore cyangwa se inkumi, uko byaba bikomereye kose uyu munsi ntabwo ugomba kwiyambura ubuzima. Twese turabizi yuko hari situation umuntu ageramo bikanga bikamuyobera neza neza akabona yataye agaciro muri sosiyete cyangwa se yambuwe ubumuntu n'ibyo yaciyemo, akumva yakwiyangiza ku rwego ruhagije. Mwese mujya mubibona hirya no hino, duhura n'abana b'abakobwa biyangije bishuye mu busambanyi kandi bafite imbaraga, bafite amadiplome, bafite ubwenge, bakabaye babyaza umusaruro ho kwiyahura mu bagabo cyangwa se mu bindi bikorwa byo kurara mu tubari, byo kwiyangiza muri rusange nicyo nshaka kuvuga, ahubwo bakabaye biyitaho bakarindira amahirwe yabo, bakarindira opportunities bazira bakazifatirana aho gutega amaboko abagabo, aho kumva yuko ibisubizo byanyu muzabikura mu bagabo. Sometimes baba batanabakunze ubwo bashaka kubangiriza ubuzima. Si ku ruhande rero rw'abakobwa gusa, ndetse n'abasore baba bibakomereye cyane hirya no hino turabizi. Namwe rero siko kanya ngo mujye mu mujyi cyangwa se mwishore mu bikorwa by'ubugizi bwa nabi kugira ngo muhindure ubuzima, ahubwo yo nyizeza kwa kakondo ntaje mwagatobanye mu filime ko nkanje uyu munsi fatirana amahirwe ufite yuko ukiri muzima, ukore ibyo ushoboye, ibigushobokera, ibidashoboka.
ubyorere urindire amahirwe y'ubuzima bwawe igihe kizagera nawe ugafate ni wiyangize uyu munsi igihe cyo kugafata kizagera kikubure that's what's up inkuru rero ya Jamira nyimara kuyumva na nifuje kuyikoresha kugira ngo nkore indi nkuru imeze nk'iyi kugira ngo umuntu wese waba uri mu kaga nk'ako ngako ntiyihebe ntiyibagirwe ahubwo afatireho ahindure amatwara ikitakwishe kiragukomeza ubona umugani w'ikinyarwanda kandi ndakumenyesha yuko uko nguko ariko kuri kuzima subiza amaso inyuma yaba mu byamamare yaba mu baslayi bakomeye mwemera babita ba boss ladies ndetse n'abandi bagiye bafite ibiceri bafite cash bafite ubuzima bwiza subira inyuma ukore research urebe mu myaka yabo 10, 15, 20 iheze urebe abo varibo yes nagari umwanya rero wo kwiyangiza no gucika intege ahubwo n'umwanya wo kwiga ibindi utazi ukigira kuba abaye successful cyangwa se abari mu rugendo nk'urwo urimo kandi ukiga gusenga cyane kubera yuko Imana niyo ishobora kudufata ikadukomeza aho rubanda rwatwitakanye Imana niyo ikora igakora cyane igahindurira umuntu amata teka thank you so much ladies and gentlemen inkuru ya Jamira nahangaha irangiriye niba nawe ufite inkuru itandukanye nk'iyi cyangwa se imeze nk'iyi byanga bikunda nawe ukifuza kuba twayisangiza abandi bantu nta kibazo rwose watwandikira kuri post kaputura ahariho hose tukagutangira inkuru yawe ukareba ibitekerezo abantu baguhaho inama hanyuma ugahindura ubuzima twubaka yugo cyatubyaye thank you so much ladies and gentlemen nizere ko mwakoze subscribe hirya no hino cyane cyane kuri YouTube mukadufollowinga hirya no hino ku mbuga nkoranyambaga za true stay in touch amakuru yo arakishiranya I love you boss kaputura stay in touch